Kumuha ni uruhe? Ibyo wifuriza abandi birakakubaho inshuro zitabarika, birakaba kuri uwo mwana wabyaye Oya, inshuro oya, zitabarika, oya, oya, oya. birakaba ku muryango wawe, guhera kuri so na nyoko bose kumanura. Ibyo wifuriza bagenzi bawe bibi birakakubanza inshuro 7. Nta soni, ngo nasenye ingo, ngo nasenye ingo, ngo abagore, ngo abagabo bararira. Ariko Briane we, ndebera Briane wasenye ingo, abagabo bakaba bari kurira. Ndongoresha inyundo, ndongoza amavi, ndongoza imigeri, ndongoza umutwe, ndongoza akananwa, ndongoza ijosi. Icyo kintu nkoresha gitandukanya umugore n'umugabo ni igiki? Yavuze ko ari ururimi, ariko DJ wari Pandato yavuze ngo ni ururimi, niba ufite ururimi nk'urubishoka, ariko bana yanjye. Urwo rurimi rwa Briane rutandukanya abagore n'abagabo mw'uyu mujyi wa Kigali. Oh, oya. Abagore nasenyeye, ngo abana ngo narabishe, ngo abana ngo mbahereza urumogi. We, njye ntabwo nk'urumogi, nshuti yanjye. No mu Mbigusubiriremo, niba unanamperuka ndunywa, ubwo mperuka ndunywa, ariko ntarwo nyinywa. Njye ntabwo nk'urumogi. Mfite urugo ruzengurukijwe na kamera, ni kadi umuntu yafata, abantu bose ukacomeka hariya, ibiberamo byose umuntu akabibona, maze nkareba abo bana nangije. Abo bana ngo b'u Rwanda. Ese koko niba uri Umunyarwanda, uri umuntu wakaje kuvuga ayo magambo gutyo, ukayavuga mu Kinyarwanda, ngo Briane ngo mfite videwo ze, ngo yashyize ururimi ngo mu gitsina cy'umukobwa, ngo afite n'igikoresho cy'abagabo? Wese ubwo umuco uje guhereza abandi ni uwuhe? Reka nshime ko njye nta muco mfite da. Wowe umuco uje gutanga ni uwuhe? Umuco uje gutanga ni uwuhe? Ubunyarwanda bukurimo uje kwerekana ni ubuhe? Umunyarwanda ko ari ugira indangagaciro, ugira n'amagambo aboneye, wowe indangagaciro ziri muri wowe ni izihe? Indangagaciro ziri muri wowe ni izihe? Muyango turakorana, ni umubyeyi, ni umubyeyi, ni umubyeyi nubaha. Muyango ndamwubaha, ari mu bagore nubaha. Ntashobora no kubwira ubugoryi nari warangiza ngo twaramwangije. Muyango yangiritse he? Ahubwo se ukuntu aba ari kwihiringa, muhura ryari iyo mutako? Muyango si Muyango, uretse kuwa kane mbonana nawe no kuwa gatandatu, nta yindi minsi ngiye mpura na Muyango. Muyango nta nu ese kuvuga ngo Muyango ni inshuti yawe, ubwo wowe ni inshuti nuko nkuko utreatinga inshuti zawe? Nagira ngo inshuti zawe wakazisanze inbox, ukazibwira ati ibintu uri gukora ntabwo ari byiza, ntabwo waza kuzitangaza ku mbuga nkoranyambaga. Ubwo si urukundo wamukunze wowe ni uruhe? Urukundo wakunze Muyango nk'uko bivuga ngo ni inshuti yawe ni uruhe? Ngo nasenye ingo, ngo nasenye ingo.